Mu karere ka Nyaruguru kamwe mu tugize intara y'Amajyepfo mu Rwanda mu Kirombe habonetsemo umurambo w'umuntu utazwi muri aka karere umurenge wa Ngera mu kagari ka Nyamirama mudugudu wa Nyamirama habonetse umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 40 y'amavuko wari uryamye mu kirombe gicukurwamo amabuye yo kubakisha hayoberana imyirondoro ye. Ni umurambo wabonywe mu gitondo cyo kuri wa gatandatu Kanama 24 n'abari bagiye mu mirimo yo gucukura mu birombe. Abahageze mbere babwiye itangazamakuru ko bamubonye ari mu kirombe yapfuye, bagakeka ko yaba yiciwe aha andi bakaza kumujugunya muri icyo kirombe uko bashishozaga ngo barebe niba ari uwo muri ako gace hakabura n'umwe umumenya. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ngera Rudasingwa Aphrodis yemeye igihe ibyamakuru avuga ko iperereza rigikomeje ngo amenyekane imyirondoro ye. Ati turacyashakisha uko biteye neza ntabwo turamenya aho yaraturutse kugeza ubwo yaguye muri icyo kirombe gicukurwamo amabuye yo kubakisha, nta makuru ye turamenya, gusa ubona ko ari umugabo uri mu kigero cy'imyaka nka 40. Mu minsi ishize hari amakuru igihe yamenye yatangazwaga n'abaturage binubira urugomo rurangwa muri aka gace cyane cyane ahegereye ahitwa ku Kibuye cya Shari, aho banavugaga ko uyu mutekano muke uri mu bituma abifuza kuhasura bahaza baseta ibirenge, bagasaba ko rero hakongerwa imbaraga mu mutekano. Gusa ubuyobozi bwo ntibwemeranya n'abaturage kuri icyo kibazo cy'umutekano muke, bwo buvuga ko nta kibazo kidasanzwe gihari muri aka gace muri Nyaruguru. Abashakashatsi batanze impuruza ku myuka iri mu Kivu ko ishobora kuzaturika. Abasesenguzi batanze umuburo ko imyuka yica iri mu mazi y'ikiyaga cya Kivu ishobora kuzaturika igasandara umunsi umwe bigateza ikibazo gikomeye cyane. Imyuka ivugwa ko iteje ikibazo mu Kivu ni dioxide de carbone na metane ituruka ku mashyuza ava mu nda y'isi akivanga n'amazi y'icyo kiyaga. Ayo mashyuza hari ubwo rero aba yashyuhijwe n'ibikoma biri mu nda y'isi cyane cyane mu bice byabayemo iruka ry'ikirunga, cyangwa se agashyushywa no kuba rero yanyuze ahantu hisatuye mu nda y'isi hakaba hari urutare rushyushye. Mu myaka 40 ishize ibiyaga bya Noge ndetse na Monon byo muri Cameroon nabyo bibamo imyuka nk'iyo yica, byabayemo iturika ryahitanye abantu 1800 n'inyamaswa zibarirwa mu bihumbi. Ugereranyije n'ibyo biyaga byombi icya Kivu nicyo kinini kuko kiri ku burebure bwa kilometero 90, ubugari bwa kilometero 50 n'ubujyakuzimu bwa metero 475. Sergei Katsev, umushakashatsi akaba n'umwarimu muri kaminuza ya Minnesota Duluth yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, asobanura ko ikiyaga cya Kivu gifite imiterere idasanzwe kuko ku gice cyacyo cyo hejuru muri metero 60 gusa ariho amazi abasha kwivanga mu buryo buhoraho, naho mu kindi gice agahora ari hamwe. Uko kuba rero bice bya Kivu binyuranye mu buryo bugaragara ngo bisobanuye ko imyuka ya dioxide de carbone na metane izamuka iturutse mu ndiba y'ikiyaga igafungwa na ya mazi atahava aho ahari, igakomeza rero kwikusanyiriza muri icyo gice cyo hasi kiri mu bujyakuzimu bwa metero 460 kumanuka. Katsev agaragaza ko mu gice cyo hasi cya Kivu hamaze kugera kilometero cube 300 za dioxide de carbone na kilometero cube 60 za metane. Iyo myuka yarahageze yivanga n'undi wa hydrogene uturuka mu gice cyo hejuru kizwi cy'isi kizwi nka crust. Urwo ruvange rero rw'imyuka yica ngo rushobora kuzaturika rimwe rugasandara ibyahungabanya ibice bikikije ikiyaga cya Kivu bituwe n'abarenga miliyoni 2. Philippe Morkel ni umukozi wa sosiyete ya Hydragas Energy yo muri Canada ifite gahunda yo gucukura metane mu Kivu, yasobanuye ko iyo myuka iri kwikusanyiriza muri icyo gice cyo hasi cy'ikiyaga, nimara gutoha 100% nibwo izaturika isandare. Bivuga ko ubu imaze gutoha ku kigero cya 60%. Morkel avuga ko iryo turika ribaye yasohora imyuka igateza igicu cyinshi cyane gishobora kumara iminsi cyangwa se byumweru hejuru y'ikiyaga kizamuka mu kirere. Iryo turika ngo umunsi umwe byakohereza imyuka ihumanya ikirere ingana na 5% bya bene iyo myuka yoherezwa ku isi yose buri mwaka. Imibare y'imfu izabaho yo bivuga ko yaba iteye ubwoba kuko ababarirwa muri miliyoni 2 baturiye inkengero za Kivu. Hagaragazwa ko iyo myuka igeze mu bice byatuyemo byatwara umunota umwe bose bakaba bamaze gupfa, nubwo abashakashatsi
bamenya ingano y'iyo myuka imaze kwikusanya, akaba ariyo rero bashingiraho bagenekereza ibyago byo kuba iturika ryaba. Hari izindi ngingo nkeya zitavugwaho cyane ariko nazo zishobora kuba imbarutso y'iryo turika, nk'umutingito ubaye ushobora gutigisa ibyo bice by'ikiyaga bigatuma iturika ribaho vuba na bwangu. Iryo turika ngo rishobora kandi no kwenyegezwa n'uburyo bukoreshwa mu gucukura metane. Kuva muri 2016 metane yatangiye gucukurwa mu Kivu hagamijwe kuyifashisha mu gukwirakwiza amashanyarazi ndetse no kugabanya ibyago byo kuba iryo turika ryabaho. Gusa inzobere zigaragaza ko bidakozwe neza hakagira ikintu gihungabanya imiterere y'ikiyaga byatera ryaturika ririmo kwirindwa. Mu Gushyingo 2022 ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA cyatangaje ko abaturage batagomba kugira izo mpungenge kuko leta y'u Rwanda yatangije uburyo butandukanye bwo kwirinda iryo turika, burimo kuba yaratangiye gucukura iyo myuka nk'uko byagiye bigarukwaho. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo urukiko rwanze kuburanisha bamwe mu bakekwaho kugaba igitero kwa Joseph Kabila. Urukiko rukuru rwa Kinshasa rwiyambuye ububasha bwo kuburanisha abantu 11 bari mu bashinjwa kugaba igitero ku rugo rwa Joseph Kabila wahoze ari perezida, aho ruvuga ko abo bantu ari abana rukurikije imyirondoro barushyikirije. Mu cyumweru gishize nibwo igihiriri cy'urubyiruko rwita Force du Peuple rubarizwa muri ishyaka UDPS riri ku butegetsi wiroshye ku rugo rwa Joseph Kabila rwangiza byinshi. Abataye muri yombi barenga 70 nk'uko ikinyamakuru Actualité cyabitangaje. Icyakora 11 bigaragara ko batuje imyaka y'ubukure. Kuri wa mbere urukiko rwa Kinshasa rwatangaje ko nta bubasha rufite bwo kuburanisha abo batujije imyaka y'ubukure. Ikirego cyatanzwe na Olivier Lembe Kabila, umugore wa Joseph Kabila, n'abandi bantu bagera kuri 2 abafashwe bashinjwa ibyaha birimo urugomo, kumena urugo rw'abandi ndetse no kugaba igitero ku rugo rwahoze ari umukuru w'igihugu. Reka amakuru yacu tuyasoreze kuri iyi nkuru, mbabwire ko ikarongi ku nkombe z'Ikivu habonetse imibiri 18 yabishwe muri jenoside. Inkombe z'ikiyaga cya Kivu ahahoze ishuri ry'ubuhinzi n'amashamba EAFO Nyamishaba habonetse imibiri 18 yabishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu Kanama 2024 nibwo rero muri iki kigo cyeguriwe ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro rya IPRC Karongi hatangiye igikorwa cyo gushakisha imibiri. Nyuma y'uko tariki ya 3 Kanama 2024 umusekirite urinda iki kigo yarimo atembera akabona imyenda ishaje ahari harimbutse igiti, agakeka ko ishobora kuba ari imibiri yabishwe muri icyo kigo mu gihe cya jenoside, agahita rero abimenyesha ubuyobozi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bwishyura Gashabana Saiba yabwiye ikinyamakuru rya Kadomo ko bakimenya aya makuru bapanze umuganda basanga koko ari imibiri yabishwe muri jenoside. Ati uwo musekirite amakuru yahaye umuyobozi mukuru wa IPRC Karongi nawe arayampa, ati twapanga umuganda dusangamo imibiri 18. Ishuri rya EAFO Nyamishaba mu gihe cya jenoside ryahungiyemo abatutsi benshi cyane bahize amakiriro kuko hari mu kigo cya leta, ariko siko byagenze kuko interahamwe zifatanyije na bamwe mu banyeshuri bigaga muri icyo kigo bahise batangira kubagabaho ibitero, abishwe bakajugunywa mu kiyaga cya Kivu. Ubuhamya bw'abarokokeye bwumvikanamo ko hari imibiri y'abahiciwe itaraboneka. Ubuyobozi buvuga ko kugeza ubu nta makuru ku myirondoro y'abantu 18 baramenya, bukavuga ko hakenewe ubufatanye bw'ubuyobozi n'abaturage mu kumenya imyirondoro y'iyi mibiri. Imibiri yavanywe mu ishuri yajyanywe mu rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwa Gatwaro mu gihe itegereje gutunganywa ngo izashyingurwe mu cyubahiro. Nyamishaba mu mbago z'iri shuri hari urwibutso ruruhukiyemo imibiri y'abatutsi 3500 biciwe muri EAFO Nyamishaba ndetse mu nkengero zayo.